Ni match yari nziza, ni match yasabaga ubwitange gukina ikibuga kinyerera. Ni match yasaga nk'igoye, ariko ni match twari dufite twagombaga gutsinda. Birasaba ko abakinnyi bacu bakura, birasaba ko abakinnyi bacu bahindura mentalité, bakagira mentalité zo gushaka intsinzi, kuko ni match twagombye kubonamo amanota 3. Ntatinya kuvuga ko tubonye inota rimwe ariko dutakaje amanota 2. Ngira ngo umupira niko bigenda, umupira ni répétition, umupira ni correction, amakosa araboneka, nicyo abatoza baberaho tukayakosora, nicyo za entraînement ziberaho, hanyuma tukagerageza kureba ko ibyo twakosoye amakosa atirepeta. Uyu munsi défense yari ihagaze neza, ubushize ntabwo byari byiza, ariko uyu munsi byari byiza. Imbere ntabwo batubaniye, twabonye uburyo nka bubiri cyangwa butatu bwakagombye kuvamo igitego, ariko ntitwabubyaje umusaruro. Voilà, ubwo iminsi ikurikiraho tugiye kwita kuri secteur offensive, turebe ko nabo twagiramo akantu ka efficacité, igihe tubonye uburyo tububyaza umusaruro, kuko umukino nitwe twawuyoboye umwanya munini. Twagombye kuba twabonye igitego, ariko birangiye ntacyo tubonye. Oya, nta pressure ndiho, ntabwo ari intangiriro mbi, ibyo byose ntituratsindwa, ntituranatsinda, yes, ariko dufite amanota 2. Ndatekereza ko tutari abanyuma muri poule, kuko dufite poule ikomeye. Dufite poule ikomeye yo kwitondera. Ntabwo ari poule yo kujya gutoragura amanota, ni poule yo kujya gushaka amanota, ni poule yo kujya gukorera amanota. Ntabwo byoroshye. Tuzagerageza kureba ko imbere yacu haba heza, kuko ntabwo biraba bibi. Turacyafite avenir, turacyafite imikino myinshi imbere yacu, gukosora tugatera imbere biracyashoboka. Nicyo bavuga ku ikipe ya Vision? Nene yari ekipe nziza, yari ekipe iri déterminée, yifuzaga amanota, ntabwo babigezeho. Ariko yari ekipe nziza yaje nayo yumva ko hari icyo yakora imbere yacu, ariko uko byagaragaye twari beza kubasumbya, ariko ni ekipe nziza nayo muri rusange. Kurisohokamo tuzarisohokamo, kuko muri abo beza baririmo natwe turimo, biragaragara mu mikinire yacu, biragaragara muri résultats tugenda tubona. Draw imwe twayikuye i Rubavu, indi tuyikuye iwacu, toujours imbere ya za ekipe n'ubundi nazo zisa nkaho ziri favori muri groupe yacu, ariko c'est sûr itsinda tuzarisohokamo. Nta rirarenga, turacyari hafi, imikino 2 mu mikino ingahe tuzakina, ngira ngo biracyari hafi cyane. Bo umupira usaba kwihangana, ntabwo nta nzira ya bugufi ibamo. Ntabwo ndi mushya cyane muri iyi ekipe, ariko sinatinya kuvuga ko ndi mushya, ko nari maze imyaka 2 ntari. Ni ekipe nayo ubwayo irasa nkaho ari nshya, harimo bakeya bari basanzwemo, harimo abashya biyongereyemo, birasaba rero ko twihangana. Gusa twakoze ama match menshi kuko dusa nk'abatangiye mbere, ariko c'est sûr bizaza. Nababwira bakihangana, turakora ibishoboka byose, bazishima inshuro nyinshi nizo bazishima. Murakoze.